Oyes, reka nkwifuriza muri dukomeje kubana ku Mvano TV, tugushimire ko dukurikira. Kuri gahunda yo gusobanura amazina tugeze ku izina Reimo cyangwa Reimond. Reimo izina rifite inkomoko mu Kidage, ori shaka gusobanura umurinzi. Reimo uzasanga ari umuntu ukunda kugera ku ntego yiyemeje kandi ukunda kwigirwaho n'abandi. Mbese uyakoze ikintu akabona n'abandi cyabagerera akamaro, bituma gishyiramo imbaraga akaba yanahanga ibindi bishyashya. Reimo kandi ari umuntu wihanganira abamukosereza abari bo bose, uretse ko nawe ngakunda gukosa mu bisanzwe cyangwa se yagukorera ikosa ababifata nk'ibyoroshye cyangwa bisanzwe. Aba ari umuntu uzi kugira inshuti nyinshi cyane, urangwa n'ukwemera mu byo yemera kandi akanahanga udushya. Reimo kandi abakunda ibintu bihenze, atitaye ku rwego ariho. Mbese ikimushimishije atitaye ku yo kiragura, ababona yakigura kandi ntacyo bimubwiye. Reimo kandi abakunda abantu ku buryo kuba habona abantu bababaye biri mu bintu bitamushimisha. Gukunda gufasha abantu biri mu by'ibanze biba bimuranga mu buzima busanzwe. Reimo kandi aba ari umuntu ukunda ubuzima bworoshye, mbese uba ukunda kumva y'abahantu abayeho yishimye nta n'umwe bafitanye ikibazo. Ngo niho uzasanga abantu bose bagira amahane cyangwa se batoroshye ibintu baba batumvikana nawe. Reimo kandi ngo aba yumva abantu bose bari kumwe cyangwa bamukikije babaho baseka kandi bafite kuraje mu byo bakora. Mbese ntakunda kuba ahantu hari intege nkeya no kubabara uko ariko kose. Reimo kandi aba ari umuntu ugaragaza ubuhanga mu byo akora byose, mu byo avuga, gusa kugira ngo bimenye neza bisaba kumwitaho, kubera yuko rimwe na rimwe ushobora kumwibeshya ngo ugakeka ko ibyo akora atabyitayeho cyangwa nta buhanga bwinshi yabishyizemo. Gusa nk'uko imbuga zitandukanye zisobanura amazina y'abantu n'imyitwarire yabo zibigaragaza, Reimo ni umuhanga cyane mu busanzwe, cyane cyane ubibona ngo witeye ukanasesengura ku mikorere ye ya buri munsi n'imibereho ye. Dusoze dusuza abantu bose bitwa ba Reimo cyangwa Reimond, hamwe n'abo muzi mu basangiza iyi nkuru bimenye kurushaho. Nawe izina wifuza gusobanukirwa, bicishe munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubiza twifashishije ubushakashatsi. Turabashimiye.